Ibihe byiza kuri mwese bakurikiye televiziyo Rwanda. Twizere ko amaraso mukomeje kumererwa neza muri iki gihe twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda imyaka 30 irashize. Reka tubabwire ngo mukomere, kubaho nibwo butwari, kandi turibuka twiyubaka. Njye ndi Gloria Mukamabano. Muri aka kanya tugiye kugaruka ku bijyanye n'uko kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ni Jenoside yateguwe igihe kirekire, byose bigahera ku gusenyuka k'ubumwe bw'Abanyarwanda. Ntabwo ndi njyenyine muri studio, turi kumwe na Honorable Tito Rutaremara, tubahaye ikaze. Mwaramutse. Yego, mwaramutse kandi mukomere. Eh, murakoze. Turi kumwe kandi na Honorable Manirarora Annonce, tubahaye ikaze kandi mukomere. Murakoze cyane. Yego. Nari mbikomojeho, iyo tuvuga iyi Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda yarateguwe ndetse itegurwa igihe kinini, amateka arabyerekana, ni nayo mpamvu ariyo tugiye kugarukaho. Honorable Tito, reka tugaruke inyuma gato tujye mu mateka y'u Rwanda. Ubundi Abanyarwanda bari babanye bate? Ubwo turavuga kera, aho bamwe uyu munsi wenda umwana wavutse nka nyuma ya Jenoside cyangwa se muri Jenoside avuga ati byari bimeze mbere gute? Ubumwe bw'Abanyarwanda bwari buhari, bwari buteye bute? Natwe nubwo byigishwaga ariko twasanze bukiriho. Nk'urugero niga nari mfite nyirango nk'imyaka 11, twigaga imyaka ya 6 mu Rwanda yari 9 gusa, 6 iri mu majyepfo ya Nyabarongo, 3 iri bese guhera za Rubavu kuri rujya za Kibungo, mu Mutara na za Kigali ahangaha na za Bugesera hari 3. Imwe ikaba Rwamagana, indi ikaba Rulindo, indi ikaba Inema. Icyo gihe rero twageze twabatohereza Inemba tuvuye iwacu turi abana 4 muri ibyo bice bya ruguru bya turi 4, kuko nta modoka zabaga zihari, tukagenda n'amaguru. Yego. Twagendaga n'amaguru aho turaye twarara, ntawibazaga ukarara, baburaye mu bakene bakakwakira bakagabura mu gitondo bakaduherekeza. Buhari nko mu yihe myaka? Yewe, buhari muri 1955. Urumva ni kera. Urumva ko nta wishishaga undi, ntawabazaga ngo ahangangiye kurara ni kwande, waragendaga nijoro ukarara. Wajyana nijoro ukarara, hakaba iyo urara mu bafite inka, ukarara mu batafite inka. Kuko twagendaga nk'iminsi 4 kugira ngo tuhagere tukazongera tukagaruka. Urumva ko icyo gihe Abanyarwanda nta wishishaga undi, nta kibazo cyari gihari. Ubwo kandi n'inyuma, kuko ubundi nyine bari baratangiye kwigisha ibyo Batutsi bameze batya, bameze batya. Nko muri secondaire barabitwigishaga, muri primaire byo babaga batarabyigisha, ariko muri secondaire niho bagendaga babyigisha. Abatutsi bameze batya, Abahutu bameze batya, ugasanga ariko mukabyiga hanze mubana ntiwirwe unibaza se n'umuntu cyangwa n'umututsi. Hari baranga batwagiramo umwe n'abandi, ntabwo ntutsi najya nibaza niba ari Abahutu cyangwa Abatutsi, barabanaga. Ugasanga ndetse ufite inshuti, ndibuka nk'umuntu rwose turi ubwo ngubwo nk'inema, umuntu wari inshuti yanjye y'amagara yari umuntu witwa Ngarukiye Intwari, waje kuba minisitiri w'amahanga igihe cya Kayibanda, ndetse aba na ambasaderi igihe cya Habyarimana. Niwe twari inshuti cyane, ndetse yajyaga urumva iwabo hari Janja, ariko akajya azi iwacu mu Buganza, twajyanye kandi tugenda n'amaguru akaza nyuma. Ariko urumva niwe yari Parimutu genda impunzi ari muri izo leta, ntawabyibazaga icyo gihe cyacu. Niba numvise neza, yego barabyigishaga, amoko bari baratangiye kwigisha, ariko mu muryango bitarinjira bitarajyamo. Byatangiye kujyamo rwose amaparti atangiye, mbese hafi y'ubwigenge nibwo abantu
muri Afurika hose basabaga ubwigenge hirye ubumva ba Nkrumah ba Nyerere twarabumvaga turi mu cyari ku icyo gihe nari muri secondaire muri Saint-André hariya icyo gihe noneho amaparti aratangira muri 59 mu kwezi kwa 9 niho amaparti parti ya Unari yatangiye ya RDL aprosoma parimuti itangira muri uko kwezi kwa 9 kurangira ajyaho nibwo byatangiye noneho gatangira no ratangiye no mu mashuri utangira kubona abana bamwe ndi kwa bantu twajyaga tujyana yitwaga ba Isaiah nibo twatangiye kubona hari umupadiri witwaga Nava abatwara kujya kubigisha abazi ugasanga mwajyaga mukina na gatangiye kukwanga n'ibindi niho byatangiye kuboneka muri icyo gihe cy'ishingwa ry'amashyaka ry'amashyaka yego noneho ubwo bitangira batangira barwanya Inari kuko Inari yari Union Nationale Rwandaise yari nimo abantu benshi niho abanyarwanda bose bisangaga bose ku nkoni ubanka nka president wayo yari yabaga wawe wa twagira mu ngundi buka ndagiye tuma twagira mu tumwita Runari noneho nka secretary general wayo wa Inari yari muri umuntu wa Kayibanda wa Gasana urumva bo twabaga tunabazi abantuza ugasanga no muri famiye harimo abari muri parimuti n'abandi bari muri Runari niyo batangiye kwanga kuko yakaga ubwigenge bw'uwo mwanya n'icyo bayangiye ko yakaga ubwigenge bw'uwo mwanya RDL ikakubwiye iyo ikagira ngo izagumana n'ababiriye imara imyaka 40 ifite autonomy ubwigenge bucagase harimo utu na prosomo bakavuga bati no nta bwigenge dushaka ubwigenge ni wadukuriho abatutsi gusa noneho twatangiye kugenda tubyumva tukajya tubisika tunabaseka tusageze n'Imana kuko umupadiri wari mukuru wacu witwaga Grendere muri Saint-André yarwanyaga parimuhutu yari avanse muri politiki akumva ati bariya ni abantu bamacakubiri n'abandi ukumva genda bivuga ariko bikadusetse ari we ubivuga ariko akaba RDL ya RDL ishaka kugumana n'ababiriye igihe kirekire RDL ni nayo buryo yaririmo n'abatutsi bakomeye buryo babwana kweri abandi batware bose barwigemera muri umuntu wari udahigwa n'abandi bose nibo bari muri iyo RDL Inari bayanze baratangira kwirukana birukana abayobozi bayo barukiye baba yarukiye niba ari perezida bayo yari n'umuntu hanyuma baragenda abandi barabafunga ba Inari nibwo batangiye no kugenda noneho ariko bica icyo gihe ba Inari bica aba Inari icyo gihe rwose twarabibonaga barabafunga barabica bamwe abakuru barahunga babakura ku abari ku mirimo bayibakuraho barwagasana bo ngabo mbandi bagende bayibakura uko bikuze noneho biza kugera muri 60 ngira ngo baravuga nuko tutabibyiraga za narizi zo nazikoze aho mariye kuba mukuru noneho batangira kwica aba batutsi ba Inari kandi bo batwikira akaba babirukana aba bahutu ba Inari batangira kubaha ibihano kumubwira ngo wari waragiye mu parti wagombaga kuza mu Bahutu nkatwe kuntuza none icyo gihe wenda bakamukubita ibiboko cyangwa agatanga inka yo kurya cyangwa agatanga inzoga ariko bakamugumisha we ntibamutwikira abandi bakabatwikira ba Inari b'abatutsi bigeze muri 62 kujyana hejuru none batangiye kwica abatutsi bose n'abandi ba RDL aba RDL ubundi bari bafatanyije na Parimuhutu banga Inari ariko none batangiye kubica nibwo nyine abakuru ba za RDL bari babwana kweri ba Ndazaro wakize ni bigemera ariko abandi ba RDL nibwo babishe
ndetse baraderi bakuru baraderi benshi nicyo giye bapfuye uretse abari nari bapfuye ni Rwagasana muri umuntu wa Kayibanda uyu yari yakiri mu Rwanda na rutsinda intwarane ariko abandi bica aba baraderi ariko noneho wasigara kuvuga ko nitse kuvuga ngo nuwa inari nibice umututsi cyitwa umututsi icyo gihe nibwo twari turiho ni nabyo Grendere uwo mupadiri Grendere yabyangaga wari mukuru wacu wa Saint Andre abyanga ndetse bishe ba bantu ze bishe bari aba baraderi n'abayinari abagore babo barabubakira Nyamirambo yego barabubakira leta yo kwa byari yo kwa Kayibanda bamuhimya amasaha 28 bamwirukana uburero nibwo twa bahundi urumva ariko icyo gihe ya macakubiri yinjiye muri politiki akoreshwa nka politiki ubwo mbere gusa mwaravuga ngo umututsi ameza atya umuntu ameza atya umututsi bakavuga ngo umututsi yari mwe gutegeka n'ibyo kubigishaga ariko ni umunebwe umuntu we yari mwe gutegekwa ariko nta bwenge agira ariko kandi ugasanga nyamo mu mashuri ugasanga abo bavuga ngo nta bwenge bafite ugasanga inyana abana b'abahutu nibo babambira ahubwo abana b'abatware ari abanyuma byarasetsaga kuko babyigisha ngo nta bwenge bagira kandi mu mashuri ugasanga ari bo ugasanga atari ibyo nuko rero noneho wari ubikomojeho uhereye mu mateka mbere byatangiye mubibona ariko bitinjira mu miryango utajya ku muryango runaka ngo uhacumbike uhabonemo ikibazo ariko noneho bitangira kwinjira muri politike ndetse abantu batangira kwicwa abatutsi bamwe batangira kwicwa reka wenda tube ubwo turareba mu mateka ya kure ariko honorable ukura ubwo wenda ntabwo ari mu myaka imwe ni ya honorable Tito icyo wibuka ni iki mu bwana bwawe mu mashuri bigaragaza gusenyuka k'umwe bw'abanyarwanda murakoze cyane Gloria yenda nkomereje aho bari bagereje ngiyewe nkora urwango rwawe rwarageze no mu miryango kuko byagaragaraga yenda natanga nk'urugero ngiyewe ntangira umwaka wa mbere primaire nawe utangiriye no ku myaka mito cyane ko icyo gihe batangiriraga ku myaka 7 ariko kuko nari mfite gihagararo nibuka ko natangiye mu myaka 5 icyo gihe kandi twigaga kure ntabwo hari hafi yo mu rugo icyo gihe twigaga igitondo n'ikigoroba turagenda baratwakira nk'abana bakatubaza nyine bya bindi babazaga mu ishuri umututsi abatutsi nibahaguruke abahutu bahaguruke noneho icyo gihe turahaguruka ntabwo twari tuzi ngo turi abatutsi cyangwa turi abahutu twabonye bahagurutse ari benshi natwe duhaguruka muri abo ngabo umwarimu watwigishaga yari n'umusaza w'umwana mwiza yari umuntu mwiza twebwe twari babiri njyewe n'umwana wo kwa data wacu aratubwira ngo nitwicare twese twari twatangiriye ku myaka imwe twari twatangiriye ku myaka 5 aratubwira ngo nitwicare noneho dutashye aratubwira ngo tuzagende tuzane amarangamuntu y'ababyeyi ariko uwo mwana we kuko mama we yari umwarimukazi we ntayo biriwe bamutuma n'igihe bayitumye noneho ndagenda mbibwira papa mu gitondo aza duherekeje aza mperekeje irangamuntu arayitanga ariko bari bamuzi byari nko kurangiza umuhango icyo gihe ko twigaga mu wa mbere mu wa kabiri kuzamuka iyo yari ikintu cyahoraga gisubiraho ariko ndibuka imyaka yawe 7 ntaguciye mu ijambo yari 5 itanu kuko bari batangiye ukiri muto hari icyo watekereje wamenye ibyari byo kuri iyo myaka ntabwo nahise mbimenya icyo nashaka kuvuga ko ari ibintu byari mu muryango umunsi wa kabiri twagiye kwiga icyo gihe twari twize bari badushyize mu ishuri ry'ikigoroba noneho icyo gihe twahageze kare dusanga bagenzi bacu bize mu gitondo barimo basohoka abana bari baciye inkoni ndibuka baradukubise bayinkubita mu mutwe ndabyibuka barimo kutubwira ngo turi inzoka
noneho turataha tubaza ababyeyi kuki batwise inzoka icyo gihe wabazaga umubyeyi ntacyo yagusubizaga ntacyo yari afite cyo kuvuga birakomeza mu wa mbere mu wa mbere w'amashuri abanza mu wa kabiri mu wa gatatu iryo jambo noneho nibwo nongeye kumva ko rikomeye abana twiganaga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza umukobwa umwe ndamwibuka n'amazina ye araza aratubwira icyo gihe nari sheftene wa class ninjye wari kuri ishuri urumva babwiraga abana ngo niwe kuri ishuri uyoboye ishuri urandika n'abasakuza yego noneho icyo gihe bari banditse bashakuje n'abanditse noneho araza ngo ubwo sura twandika ngo badukubite ngo mwebwe ejo ntimuzapfa ahita bimbwira ngo ba papa batubwiye yuko ngo abatutsi ngo buri myaka icumi ngo bagomba kwicirwa nk'uko insina zicirwa ngo niho none natangiye kumvira uko ari ikibazo gikomeye turataha twe ndiho nabajije papa tuzapfa ryari papa aranyihorera ntacyo yanshubije ariko noneho icyo gihe ndibuka noneho twatangiye kujya tugira bya biganiro byo mu rugo tukajya bakuru banjye bari bigaga mu myaka yisumbuye kuri wanjye ndibuka yaje kwa kundi abana bakererwa ku ishuri barabakubitaga mukuru wanjye akajya aza yabyimbye mu bitugu ku maguru hari haragize ibireka by'amaraso akaza akamubwira umwarimu wamukubise akatubwira ati twebwe iyo badukubita ntabwo badukubita nk'abandi noneho icyo gihe ababyeyi ntacyo bari bafite icyo babivugaho baricecekeraga icyo gihe nta bubasha bari bafite noneho ariko icyo gihe tugakomeza tukiga benshi bari n'abahanga bakomeza kwihangana kwiga noneho sasa na rimwe ndibuka bya biganiro bya nimugoroba ababyeyi bagiranaga n'abana twajya tubabwira ibitubaho ku ishuri noneho papa atangira kutubwira bakajya batuganiriza ukuntu babayeho ukuntu abavandimwe babo bishwe muri bamenetse 59 ko twabagaho tukaho mama ntagira abavandimwe papa ntagira abavandimwe bagiye hehe noneho nibwo batangiye kudusobanurira batubwira yuko nka mama abavandimwe bari barahungiye muri Uganda we yaje no kujya kubasura muri 84 biba n'ikibazo gikomeye mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu rutangiye baravuga ngo yari yaragiye gusura bene wabo aho niho byari bigize ariko nibuka ko papa twicaraga noneho aratubwira atubwira ukuntu abavandimwe babo bameneshejwe yagiraga mukuru wabaga rukumberi ni naho bamwiciye akatubwira ati ngira umuvandimwe wanjye uba mu Gisaka ubu tukamwumva nk'amateka urumva twabaga mu gihugu kimwe ariko batabonana tukagira abandi babaga ubwo ni mu cyahoze ari komine Kibirira twe twahoze dutuye mu cyahoze ari komine Ramba kuko icyo gihe kuva muri komine ujya mu yindi byasabaga icyemezo cy'inzira laissez passer ntabwo cyane ahantu dushobora kugenda amasaha 4-5 ariko kugira ngo ave muri Kibirira abari barasigaye batarahunze bavaho muri Kibirira baze gusura papa cyangwa na papa agiye gusura abavandimwe be ntabwo byashobokaga nabyo babyumvaga nk'amateka kumva n'ibintu ariko hagati aho ngaho mu bintu byo mu miryango papa aradusobanurira atubwira ukuntu abavandimwe be bahunze atubwira ukuntu muri 73 bakubiswe yafashwe agafungwa agafungirwa mu musarane azira ko ari umututsi akatubwira ukuntu yagize kubera kubana wari burugumesitiri icyo gihe ni nabo bari baje kuba ababyeyi banjye bo muri batisimu ukuntu yamufunguje icyo gihe rero amaze kutubwira gutyo twahise twumva kuko byagenda kose nyuma ya myaka 10 papa we bamwishe twararangije kuri umukatira kuko byagenda kose atazabaho kuvuga ngo icyo gihe umubyeyi yaravuze ati ariko reka nsobanurire abana mbabwire aho tuvuye muri iyo myaka ari nayo tugiye gusubiramo gato honorable yakomojeho
yaramaze kubwirwa ibyabaye muri iyo myaka yose ariko reka tunabikomozeho byinshi warabibonye twari tugeze mu gihe cy'ishingwa ry'amashyaka ariko kandi abatutsi batangiye kwishwa icyo gihe urumva mbere buriya mbere naha muri Kigali kubera ku bintu nta matelefoni no kwandika byatwaraga igihe kirekire ntibamenyaga n'ibihari bwo ngubwo ubu ndibuka ko navuye mu rugo ngezi iwacu numva hari abakobwa bashiki banjye bakuru bavuga bafunga amafarizi yabo bavuga ngo reka tuyigire inyamata ubwo rero inyamata naho bakoraga abantu bo muri za Ruhengeri za Kibuye babatwara inyamata babakura mu byabo bakabatwara inyamata ariho aba ariko nari muri Kigali sinari mbizi gusukaza kubona umwana uvuyeyo akakubwira ati turi inyamata se mwagiye muti kubabirukanye mbere rero buryo bwa mbere byatangiye kuko abantu bari bacyumvikana ntago baje nka za Ruhengeri hamwe ntago baje bahera kubabica batangiye kwica muri za 62 ahubwo barazaga sinzi inzu murayireba za kera hari ako bagira akagasongero kari hejuru aho bashyiragaho ibyatsi basakara bakagukuraho agasongero mu Kinyarwanda bivuze ko bakwirukanye ukahava ukimuka ukagenda ndetse kuko abantu bakibana abantu bagafata ibintu byabo bakabigusangisha ahandi ukaza kugira bakakwirukana ntacyo bavuze bakwirukana mu bitaba abaparimutu barazaga bakabwira bakabikuraho bati twakwirukanye n'iki ushaka ngaha ukagenda ariko uko ntuje kure keretse nk'abangwa batwaye bakabageza za Nyamata noneho abantu kuko bari bakibana abandi bagenzi babo banyu mwabanaga bakabukuza n'ibintu byakabisangisha ibintu bya tumwe gato ukagaruka ahandi ugatangira kubaka ibyo nibyo byatumye bivuga ko ngira ngo igihe cya logiste bababwira bati bazajya bakomeza abazi mutangire mu bice niko kugira ngo noneho atazagaruka bakatangira kwica abagabo bigatuma rero abagore batatinyuka kuguma aho ngaho n'abana babo bakuru batangira kubahungisha ariko ari ukugira ngo kuko ubundi bababwiraga batyo abantu babaga bakibana n'abandi bakanyuzamo bakabazana ibyo bintu byabo n'iki ibintu byatungana batigaruka ibintu byatunganye noneho abo baparimutu n'abandi bari kuko bari bakiri bake rwose abaparimutu bari bakiri bake abari bafite urwango bari bakiri bake noneho ugasa ariko bafite imbaraga z'abasirikare n'imbaraga z'ababirigi ziri inyuma urumva nibo baga bafite imbaraga barashyizeho n'ababo rw'umestri babo nabo bavuye muri parimutu none ugasanga rero batangiye kuvuga ati nimutagenda mubica bazajya bagaruka niko batangira kubica kugira ngo batagaruke ubu noneho abantu batangira guhungira hanze abagiye i Burundi abegereye Burundi bakajya i Burundi abegereye Kongo bakajya Kongo abegereye Uganda nkatwe bajya muri Uganda nk'ubwo ababyeyi banjye bagiye ntabizi nari nkiri muri Saint Andre aho nziye ntabwo nari mbizi ndaza ngezeyo abantu ba mbere urumva nubwo byabaga hari abantu bantegereje baza kumbwira ngo kuriya mwana wo kwa Gatete data yitwa Gatete ngo baramwica bakaza kukubwira kure nyamuneka shaka aho uri jya muri paruwasi hariya naho ubundi nugere iwanyu abaparimutu barakwica ni nako babitaga abo ngabo abo bamirita abaparimutu abaparimutu barakwica kandi ubwo ari bwirwa n'abandi bahutu nyine mwari muturanye bahita abaparimutu batakumara birukanye iwanyu barabashenye isoko yarafunze baragiye bati ntitubizi wenda bagiye ibugande urumva ubwo ndiho turara aho ngaho iki ndaraho inyenzi zisigaye ko zateye za Kiburana na Nyakayaga ndetse bajya kudufunga ndibuka ko twagiye gufungwa na ubwo nari mvuye ku ishuri tugeze ikizigura aho ngaho naraye bajya kudufungira ikibungo ariko ngo ko ibintu byari bikimeze neza ubwo dufungiye ikibungo tumaze bazaga bagakuramo nyine abasirikare b'abazungu na
n'abamilita b'abaparamutu bakaza bagakuramo abantu bakuru bakabica bakabatwara bakajya kubica ndibuka na se wa musenyeri w'inyakwigendera Kayitana twari turi aho ngaho barabatwaraga bakajya kubica ariko rero yagiye kuri nari umwana agenda narasigaraga batwaraga abo bakuru ariko nyuma haza kuza yigaga imbere yacu wigaga muri Saint André yigaga imbere yacu kuko baburaga abakozi none bagatangira gufata n'abakiri mu mashuri bakabwira ngo baze batangire gukora ubu yigaga imyaka ibiri imbere yanjye yitwaga Gahigi bamuzana kuyoboraho muri Kibungo aza kumbona ati nibite se wumve ko ibintu byari bikimeze neza ubone yari umuparimutu ariko nambaza ati nibite ntibaramfunze sisaba guhe ikintu nagiye mu nzu inyenzi ziteye baramfata baramfungira hano agenda biguma aho ngaho mbwira ndetse hano banambwira bati reyo uko yakumenye nahubwo ejo uzapfa mu gitondo numva abapolisi barampamagaye abantu batangira mwaga muri aho ngaho none amadini akagusenya abasilamu bagasenga abaporosi bagasenga bagatuka bagusenyera kugiye gupfa ariko ngiye mbona barantwaye kwa Gahigi aho ngaho arambaza ati se byagenze bite urumva ko twaratahanye iwabo hari Kayonza igihe mboneza ikiziguro twamugeze yari abizi ko twari tuvuye ku ishuri nibwo yashatse abandi bari baraho bari bafashe baradufungura turagenda urumva ko ibintu bimwe ubu yari umuparimuto ariko ataragira rwa rwango runini uriya rwagiye rukura nyuma abantu rero turahunga ndetse icyo gihe ngeze narahunze ngeze yumbaza ababyeyi banjye mbaza umukecuru wanjye papa we yari afunze yaje gufungurwa nyuma ndamubaza ntise byagenze bite atumva re hari umugore babanaga abahungu be batatu hari abaparimihutu nibo bari icyago bagenda bica araza ijoro aramubwira ati haguruka abana bagatete ntabwo bapfa tureba abahungu banjye baraye mu ntuze kwejuru bazaza kubatwikira bakabica ati fate haguruka ubitware ndetse umukecuru wanjye akabanza kwanga ati se babo ntahari ati genda yo sinshaka kubabona ubundi avuze afata abana bari umuntu abanjye aho ngaho uwo mukecuru yari afata ati batware genda mujye mu kiliziya ejo uzagende none aramukurikira nuko yamukije urumva ko yakijwe na nyina w'abantu b'abaparamutu bari buze kuza kwica niko ibintu byari bikimeze icyo gihe urwango rwari tarinjira umuntu hari udukurikiye ubwo ndavugira n'urubyiruko wibaza ati uyu munsi iyo umuntu akoze icyaha wishe ntareberwa arahanwa ashyirwa mu butabera icyo gihe nk'uko turi kubyumva mu mateka hariho gutotezwa kuza aho wari utuye bati ntituhagushaka nta mpamvu ifatika ukagenda turebe ubutabera bw'icyo gihe bwabagaho reka ubutabera urumva ntabwo ngira ngo kurya umututsi we iyo barangiza bo kwica babyitaga ngo ni muyaga ababikoze bakabihorera ndetse ugasanga uwishe cyane yarirukanye benshi ahembwa wenda akabwirwa konseye urumva arahembwa ni nacyo igihe cyo tureba ibya jenoside wenda turaza kubigeraho hanyuma icyo kibazo cya infinite ko abantu bicaga barangiza ntibigire icyo bitwara ugasanga aho kwibihene y'umuntu wakwica umututsi ibihene y'umuntu barakurega ukajya mu rubanza ugatsinda ukayirika nawe wishe umututsi byarangiraga rimwe na rimwe bakanaguhemba ugasanga ibyo rero nibyo ndibuka twiga ntuza by'amategeko ngo duhane kuko tugeze muri iki gihe cya jenoside aravuga ngo nimutange amunisi ariko ugasanga hari nk'umuntu wishe nk'inshuro enye muri 64 yarishe 73 yarishe 90 yarishe no muri jenoside akica ari umugabo mukuru ugasanga rero buri gihe ibyo nibyo twavugaga ati ibyo birakurura impunite kuko yaricaga bigakora ariko urwango buriya ko rwaje kugira ngo rwinjire no muri buri munyarwanda muri buri mwana
numvise nkuko nguko yavugaga ati abana barazaga bakabaza bati aho turi mu kujya abana babutse bose bagabize bakajyayo ayo gasanga abatutsi ntabize ahubwo arakurikira batagumaho kuki nicyo cyerekana ko kwishyiga barabibigishaga yego nk'uwo mwana amubwiraga ati ah iwacu baratubwiye yuko nyuma y'imyaka 10 tubica nibyo bababwiraga kwishyiga noneho n'umwishyi bakaza kubigigisha ibyo rero byatangiye muri za 63 natwe ntabwo twabibonye byatangiye muri za 65 aho batangira kwigisha kwishyiga bigisha umwana abaparimutu bamirita abaparimutu bigisha umwana kwanga umututsi bagenda bivuga nk'uko mbese ni nibyo babonekaga batangira primaire muri abana ufite imyaka 5 bataba utu n'umujya ukabona abana babo tubagiye hari kuba ko babibabwira kandi noneho kanaka tukagiye kugenda bakakigiza nimba ko nk'ubwo ngugu wagiraga bakabakubita nuko bagabara babwiye mu miryango barabyigiye ibyerekana ko harabajya bihagana ntabwo barabyigishaga kwikiga barabyigishaga kwikiga noneho bakatangira no kubyigisha guhera muri primaire bagenda batanga dozi y'abana bato primaire abana bato bababwira bibi by'abatutsi n'ibindi byagera muri secondaire none bakagenda babyigisha muri histoire uko bakandragira bicaga uko abami bagiraga ko ntuza uko abami bahekaga kubuhake n'ibindi ugasanga ari byo bagenda bigisha abatutsi babikora muri ntuza yo muri universite ugasanga noneho banabyigisha bakora na za tese bakora n'umuntu na za mimwari baba ntuza buriya nibyo za tese z'abantu z'abariya aba mugesera nizo ngizo zo kubatutsi no kubandira abantu benshi bagenda bakora mu zatezi izuzu z'urwango kwa batutsi babategetse imyaka 500 uko babagiye babakorera nabe ndibuka ibyo byari birimo no ku buryo vuba hangaheje ubunda ngavo turi nta nkurugero turi twari muri negotiation kinihira noneho koroneli Nsengiyumva uramureba ni koroneli wize amashuri arangiza za secondaire arangije ajya kwiga ibya gisirikare ni ofisiye yize za ntuza nyinshi ariko twarahuye tuganira arambwira ngo ni gute ngo hariya sha ngo ubwo ngubwo murashaka ko tuzajya tubaheka wari urumva cyane niba ngo ninako giye namusetse ariko se ndamubereye koroneri ubu kuva ibyumba by'ikigali kugenda mu modoka kuva ibyumba by'ikigali ni amasanga mu modoka ati ni minota 40 none se kuva ibyumba ndi ku bitugu byawe by'ikigali ni amasanga none ubwo nagira ngo namubabaze mwereke ko ari ubucu wabona ko najya ku bitugu byawe hari imodoka iri bugeze mu minota 40 gutatu noneho nkajya ku bitugu byawe turi bugende n'amasaha 4-5 urumva ari byo urumva nturumva rwose kuba ugitekereza nk'ibyo noneho ndanamubwira ariko aho nagira ngo murakaze reba ukungana yari ikigabo kinini ntuze rero ubwo njye ku bitugu byawe uri munini utyo uzana ibyuya unanukire hari imodoka yashobora kungezayo ariko urumva ngo ni ibyo babaga barize urumva ibyo babaga barize yabaga kibifite umutwe urumva ibintu ibyo ni ibintu bagiye babigisha ari abana no muri za universite n'iki kumva yuko umututsi azanywe n'uko ngo abahutu bazajya bamuheka kumva aranabivuze muri siyekere ya 21 aho indege zigenda za imodoka zigenda ugasanga ari ibintu ibyo rero nibyo bigishaga iyo ntuza niyo yaje kwinjizamo mu bana bose iyo ideoloji ya jenoside niko yabinjiyemo yo kwanga umututsi kumva ko yakwiye kutabaho n'ibindi ku buryo muri za 77 abanyeshuri bamwe n'abantu bakuru bari no mu buyobozi hano bandikiye abanyeshuri bari muri universite ya Yaruve iburuse bandikira Kayibanda ngo kuki abana batutsi bakiga iboroho irahari bakiga kuki utabakuramo aho ibitari barandika
sinabahisha neza hari n'abantu bari muri front patriotique bari muri abo banditse ufata nka nkoze ari president Bizimungu yafashe baroha yandika yandikira Kayibanda ngo kuki abana batutse bakiga ubwo sana ni ibintu bari barabashyizemo kubabigishije ari abana byinjiramo mu rubyiruko ni kuko nguko kubyiruka guhura nabo bakubita nacyo ndi bahura amuhuye gusa ari akana gatutse abonye urwo rwango nirwo abo rero bigishije nibo baje kubamo barayagwiza bagosora nibo baje gukora genocide nabo muri 1973 nibo birukanaga abandi bana muri secondaire abana mungana muri secondaire ugatwe muri secondaire ntabwo baguze uyu ni umuhutu n'umututsi ndetse nakubwiraga uwo ni inshuti yanjye ko ari uwo ngubo ntuza ngarukiye intwari ifaransa yari umuparimuto kuko akabibona ko yari inshuti yanjye niwe twabanaga ariko wumve muri segonde muri 1973 abana abanyeshuri bica abatutsi harimo n'abantu b'abasenyeri n'abandi bagendaga hirya bajya kwica bivuze amazina ugenda batunguye tuki kwerekana kakana barahabaye barimo ubu ngubu ariko kuko iki gihe batabyibazaga ari ibintu byize n'iki abo rero bakumva ni ukuri kwabo bakumva ko ari ukuri kwabo abo rero nibo baje kuyobora bayobora genocide nibo ngabo babyize guhera muri 1965 babyigira ku ishyiga babyigira muri primaire babyigira muri secondaire babyigira muri université noneho bakabyigira mu ntuza mu nama zikorwa hanze abatageze imana ngo bakomeze bajye muri université bakabyigirira mu mashyirahamwe bafite bakabyigira n'amadini hari ko amadini yagenda agatoranya akabivuga atatomoye ariko nayo akabyigisha akabyigisha mbese bikaba ubuzima bwa buri munsi uko bikaba ubuzima bwa buri munsi ukabona none se urumva bagezeho bisha abatutsi mu ntuza nkuye nk'urugero ubwo muri 1973 abo banyeshuri bishe bagiye bica abandi banyeshuri hari abantu b'abazungu babivuze iburayi bagera mu binyamakuru ndetse harimo n'abapadiri Musenyeri Perudi niwe bavuze ngo umusenyeri avuga ngo barabeshya kandi byabaye urumva umusenyeri arishive kurwa ati barabeshya nta byabaye n'iki n'abana ngo n'abana bagize revolte kandi baragenda kandi byagaragaye baravuga mu ishuri bakajya kwica ahangaha ishuri rimwe hari amashuri ya zantuza iri shuri ry'igitarama ryo mu baporoso rikajya gusohoka rikajya kwica ahandi handi hirya no hino akabihakana bigaragara uyobora kiriziya gatolika niwe urimo bihakana urumva ko gusa amadini atari inyuma ko ntuza mu buryo bumwe cyangwa ubundi twari tugeze ahantu ababyeyi bavuze bati reka tubabwize ukuri basubiye muri aya mateka honorable atunyuriyemo cyane ko we yari mukuru yabirebaga mbese ni nk'aho ari byo ababyeyi bababwiraga babereka ko atari ubwa mbere byagiye bibaho hari n'icyo agarutseho honorable avuga ati ikintu cyo kudahana kumva yuko uwishe umututsi biruta waba yibye ihene wibye ihene agahanwa ari kuwishe umututsi bikarangiriraho ari nacyo cyatumaga n'indi myaka ikurikiyeho mwumva yuko kuko umututsi adakwiriye kubaho mukimara kubwirwa ayo magambo n'ababyeyi baraberuriye nk'umwana muri iyo myaka yawe mwabayeho mute iminsi ikurikiye ntabwo byari byoroshye nk'umwana wamaze kutubwira uko byamugendekeye kandi waranabirebaga uko twari tubayeho cya mbere cyo nuko wabonaga kuba umututsi ari icyaha ko ndibuka urugamba rwo kubohora igihugu rugitangira ku ya mbere z'ukwezi kwa cumi kwakira 1999 hari ukuntu habaye hano muri Kigali ko twabyumvaga mu mateka n'ubu biravugwa habayeho habaye ikintu kimeze nk'ikinamico babeshya ngo Kigali ya inyenzi zayiteye ariko byari uburyo bwo
kuteroriza abatutsi nabwo bafashe abatutsi benshi cyane cyane bari mu mirimo barabafunga baba mu byitso by'inkotanye cyo gihe badata wacu bari mu abenshi urumva umututsi nta kandi kazi yakoraga wabaga ageze amahirwe yo kubona akazi yajyaga mu bwarimu abenshi bari abarimu noneho baraza ndibuka data wacu baramufunze undi nawe we yakirijwe nuko yari arwaye cyane baraje basanga ni nk'umupfu baramureka uwo nguwo yari na diregiteri wa ekole primaire baramufata baramufunga bamujyana kumufunga mu byitso noneho ubwo natwe nyuma y'itariki ya kane ntabwo twamaze nk'icyumweru ari nka nimugoroba tuvuye ku ishuri dusanga iwacu bahunze bahungiye kuri komine turaza iwacu rero ni ahantu hakonja cyane uko twakagiye ku ishuri n'utwenda tw'ishuri nta kindi kintu wasohokanye dusanga n'inka n'iki byose iri kuri komine turaza turara kuri sima dukonje n'inzara cyakora bukeye abaturanyi twari dufite abaturanyi beza baratugemurira ku munsi ukurikira byari bimaze nko kuba mu matariki nk'icumi kuko muri kibiri ndibuka ko njye nari nzi ubwenge mu matariki umunani kibirira bari batangiye kwica icyo gihe baratujyana hari igikamyo cya komine badupakiramo imiryango yari ihari ntabwo yari imiryango myinshi ntabwo twari benshi baradupakira ariko twari dufitemo n'abandi babyara abapapa bari bakomakomeyemo ndibuka ko hari wari ufitemo imodoka ya dayihatsu nawe apakiramo abandi hari n'abacuruzi b'inshuti zabo nabo bapakira abandi turagenda tujya kuri superefegitire ya Ngororero turahaba ab'abana cyakora aho muri santire ya Ngororero hari harimo abantu bo mu miryango ab'abana bato batujyana mu miryango abandi bajya kuri superefegitire ubwo kujya kuri superefegitire ni uko bumvaga ko nibura ariho bakirira ariho bakirira bavuga ngo ni ukuturindira umutekano twahamaze nk'icyumweru turongera dusubira mu rugo aho icyo nshaka kuvuga ni uko byageze byarakomeje muri 1991 babigezemo abatutsi b'icyari komine Gaseke baricwa 1992 nabwo baricwa ariko hariya kariya gace ririya jambo Mugesera yavuze yarivugiye ku kabaya ariko buriya hari n'ahandi yagiye avugira ibintu nka biriya ni uko ririya ariryo ryabaye recorded ariko ndivuga nk'iwacu aho bita mu birembo yaraje naho havugira ijambo nk'iryo ngiryo ko abatutsi bagomba kunyuzwa muri Nyabarongo bagasubira iwabo Abisiniya biba nka animasiyo aravuga ngo abatutsi bose ngo abahutu twese twanze agasuzuguro icyo gihe papa yari yagiye mu nama na wa onkre abari inshuti zabo b'abahutu barababurira hakiri kare barababwira bati muvemo kuko bagiye kubica iryo joro kandi ubwo ni icyenda kabiri icyo gihe nabwo twarongeye turahunga icyo gihe harimo n'abishwe 1992 noneho ndibuka mukuru wanjye yaratashye ararira ari mukuru ararira ndabyibuka arira aririra imbere ya papa aramubwira ati wanyemereye nkishakira irangamuntu y'umuhutu noneho papa aramubwira ati ese irangamuntu y'umuhutu bayiguhaye bizakuvanayoho yuko uri umwana wanjye aramubwira ati ihangane uhebere urwaje aratubwira ati ni nko kutubwira ati mumenyere nyine mwakire urupfu icyo gihe rwose twari twamaze kwakira urupfu 1992 icyo gihe ni nabwo nagiye muri segonde 1993 baraza famiye barayica barayirangiza muri cya gihe nyine cy'ikigerageza nibwo famiye yanjye papa na bakuru banjye n'abadata wacu n'abana babo n'abagore babo icyo gihe nibwo bishwe urumva ko bari barakiriye urupfu ikintu cyitwa kuvuga ngo guhana impunite yari nk'intuza ahubwo utaricaga niba cyabaga ari icyaha ariko kwica uwicaga benshi niwe wagororerwaga cyane ikindi cya kabiri njye narabyibukaga
abantu bakuru bari babizi byabaga byose bari babizi bari banabyiteguye na kuko nicyo gihe kubera bimateka yose umugabre yatubwiye bajyaga kubona tukabona nka nimugoroba turi burare mu bihuru tukabona abadamu duturanye bakuru ntabwo icyo gihe ntabwo batwangaga cyane arabazaga bakatubwira bati rero bati ibi bintu iyi muyaga yo muri 59 na 60 hati iragarutse ati ariko ntabwo muzi kuko bari barabaye muri ayo mateka yose honorable komera reka mu kanya tugaruke turacyavuga gusenyuka k'umwe bw'abanyarwanda bigarutse uti hari abari bataragira koko iyo ngengabitekerezo y'urwo rwango bakaba kandi bazi nk'uko honorable yavuze iyo myaka yose byagiye biba ariko reka mu kanya noneho tugaruke tureba urugo rugendo rwose kugeza no kuri genocide reka twitse gato turibuka twiyubaka neza nanone njye ndi Fiston Felix Abineza ndaje ngo turebere hamwe amakuru agezweho n'ubundi n'amakuru agaruka ku bikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi ubuyobozi bw'akarere ka Karongi buratangaza ko bugiye kuvugurura urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi mu birambo mu murenge wa Gashari kugira ngo amateka ya genocide yakorewe abatutsi akomeze kubungwabungwa uko bikwiye ibindi kuri iyi nkuru reka tubibaze Aphrodis Muhire kumukanya turaza kugaruka kuri iyi nkuru ariko kandi reka tubanze tubabwire ko mu karere ka Gicumbi ho muri aka karere ku itariki ya 8 Mata hibutswe abatutsi bishwe bazira kwitwa kuba ibyitso by'inkotanyi mu cyahoze ari prefecture ya Byumba abaharukokeye bakaba bavuga ko babajwe no kuba imyaka 30 irinzi ishira bataramenya umubare nyawo w'abashyinguwe mu rwibutso rwa genocide rwa Gisuma bitewe n'ukuntu bishwe n'abi abaturage batuye ngaha barimo abarukotse genocide yakorewe abatutsi bakaba bagaragaza zako byaba byiza bafite amakuru bayatanze muri rusange kugira ngo amateka y'ibyabaye atazibagirana dusubire muri aka karere ka Karongi aho ubuyobozi bw'akarere ka Karongi buri kuvuga ko nyine bugiye kuvugurura urwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa Birambo mu murenge wa Gashari kugira ngo amateka ya genocide yakorewe abatutsi ahangaha nyine mu murenge wa Gashari atazigera yibagirana ubuyobozi bw'aka karere bukaba butangaza ko ubu ngubu hamaze kuboneka inyigo ndetse bamaze no gukora ibisabwa kugira ngo kuvugurura uru rwibutso bihite bitangira ibindi kuri inkuru na Aphrodis Muhire Birambo ni centre y'ubucuruzi ishyushye iyi centre mbere ya genocide yakorewe abatutsi yari ihuriweho na yari amakomini ya Bwakira na Mwendo ikibuga cy'umupira kiyirimo izamu rimwe ryacyo ryari muri komini Bwakira irindi zamu riri muri komini Mwendo ni centre kandi yabarizwagamo ibiro by'iyari superfegitura ya Birambo uko kubihuriro ry'inzego z'ubutegetsi bwa kera ngo birimo byatije umurindi genocide yakorewe abatutsi nk'uko Imana Pangrace warokokeye aha mu Birambo abisobanura bitangira bakuyeho abakonse bari bariho b'abasivile bashyiraho abakonse bari bavuye mu gisirikare cyo kwa Habyarimana bafata insoresore bakajya bazigisha imbunda bamwe muri Mwendo bigiraga hariya kuri segiteri ya Gashari abandi bajyaga ni Mwendo abandi bakajya nibwakira ku itariki 7 hano mu Birambo bavuze ko indege Habyarimana umubyeyi wabo yahanutse abo bari baratojwe batera umucuruzi witwa Bakazungu baramusahura batera uwitwa Tsiene bahungira mu Kibikira ku misozi hose ya Bwakira na Mwendo byabaye nabi amafirimbi yaravuze induru ziravuga amatsu baratangira baratwika ndetse no mu myaka ya kera ngo ahagana muri za 60
abatutsi bari batuye aha mu Birambo baratotezwaga bakanicwa nk'uko umunyamateka Abimana Matias yabivuga. Ntangira kuza hano kwiga muri 62 hari ishuri ryari rihasanzwe n'ubundi bari bararifunze barifunguye icyo gihe abanyeshuri bajya kwiga ku Gisenyi kuko muri 60 bari bamaze kwica mugenzi wabo bamuziza ko ari umututsi ishyinguye hari hepfo mu ishyamba. Icyo gihe turi abanyeshuri bajya kutwereka imva ye ngira ngo yitwaga Nyakiroro umwana byari byanditseho batubwira ko hari abandi banyeshuri bagenzi bamwishe ko ari umututsi ndetse n'abanyeshuri binaha bakatubwira ukuntu hariya ku misozi yabo muri 59 muri 60 imyaka uko ari ibiri bayahiciraga abantu cyane n'amazina bakajya bayadusubiramo. Aha mu Birambo hubatse urwibutso rwa Jenoside ruruhukiyemo imibiri y'abatutsi barenga 800 ariko iruhande rw'uru rwibutso hari imva ishyinguyemo indi mibiri irenga 15 itarashyinguwe muri uru rwibutso kubera ko ari rutoya. Umuyobozi w'Akarere ka Karongi Madame Mukase Valentine atangaza ko kwiga uko uru rwibutso rwavugururwa byatangiye. Urwibutso rwa Jenoside rwa Birambo ruri mu nzibutso Akarere ka Karongi kazasigarana mu gukomeza gusigasira amateka ya Jenoside. Hari na gahunda irambuye yo kongera kurwagura ndetse no kongeramo ibibura byose kugira ngo amateka ya Jenoside turusheho kuyabungabunga. Turashimira by'umwihariko umuryango w'abafurere b'abayozefiti watanze ikibanza cyo kuzubakaho izindi nyubako z'urwibutso rwa Jenoside rwa Birambo ndetse no kurwagura uko bikwiye. Kuri uru rwibutso niho hatangirijwe mu Karere ka Karongi kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Afrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda mu Birambo. Urakoze cyane Afrodis Muhire, ni nawe dusoreje amakuru yacu ku buryo bw'incamake twabagezagaho aka kanya. Njyewe ndi Fiston Felix Habineza, reka nongereme akanya kuri uriya mukamabano akomeze n'ikiganiro n'ubundi yari arimo. Mugumane na Televiziyo y'u Rwanda kandi twibuke twiyubaka. Urakoze cyane Fiston Felix, turacyagaruka ku bijyanye no gusenyuka k'ubumwe bw'Abanyarwanda byanageje kuri Jenoside. Turi kumwe na Honorable Tito Rutaremara aho ari gukomeza agaruka mu mateka ya kera yanajyanye nyine akageza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Turi kumwe kandi na Honorable Manirarora Annonce wabaye muri ayo mateka. Wari ugeze aho tubwira uti twebwe icye muri 93 n'ubundi hari igerageza rya Jenoside kuko umuryango wanjye wose icyo gihe narabubuze. Komera. Yego. Wari ukomeje utubwira uti n'ubundi ntabwo tuvuga Jenoside 94 kuko icyo gihe cyose kubera ya impunite cyangwa se kudahanwa kw'abakora kw'abicaga Abatutsi byatumye muri iyo myaka yose abantu baricwaga kandi ntihagire igikorwa Abatutsi bicwa. Yego. Byari bimaze kuba nk'umurage kuko ndibuka yuko no mu gitabo kivuga amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu cyahoze ari Prefecture ya Gisenyi babigaragazamo neza. Icyo gihe muri 93 ababyeyi bicwa, umuryango wacu wicwa muri mu cyahoze ari Komine Ramba, ariko icyo gihe cyahoze ari Komine Ramba, cyahoze ari Komine Kibirira nabwo bongeye barica, cyahoze ari Komine Satinsi nabwo barishe. Ni nabwo kuva icyo gihe, ariko navuga ngo ni kuva muri 90, ariko impunzi kuva hariya cyahoze ari ingoro ya Muvoma. Ejo ni nabwo tuzibuka Abatutsi bahatwikiwe bagera ku 1014 hariya kuri cyahoze ari Sous-Préfecture ya Ngororero. Nibwo mbese batangiye, navuga ngo batangiye kuhatura. Barishwe wahoze ari burugumesitiri wa Komine Ramba. Yari umugabo mwiza, nta bugome yari afite, kuko niyo byajyaga kuba yarazaga akaburira imiryango akatubwira. Icyo gihe nawe baramufashe, interahamwe ziramujyana zimuvanamo inkweto, nawe bamukorera ibintu bibi ariko byo
byo kumutesha agaciro bamuvanaho bamusimbuza undi nyine wari ntuze wari navuga ngo yarabifitemo umurava kwica kandi wakoraga icyo bakeneye abo bose bari inshuti zo mu rugo ndibuka we n'uwo wamusimbuye we cyangwa uwo yaranafunguwe aho yari yarakatiwe ariko arandika asaba imbabazi famiye avuga ukuntu ibintu byose yitwa Karasira n'uwo ngo bariho yaravuze ngo basenye yari inshuti ya onkere bose barabadiretera aravuga ngo mwice umututsi ku buryo n'uzavuka azajya abaza ngo umututsi yasagate ngo kandi musenye ahantu hose umututsi yaratuye atera itabi ku buryo buri muntu wese yazajya avuga ngo aho ahantu abatutsi bari batuye hari hehe ni ukuvuga ngo ni ukwica ni ugusibanganya n'urwango honorable nta guciye mu ijambo n'urwango noneho rwamaze gushyirwa mu bikorwa ubikomojeho icyenda gatatu ndetse no mu myaka ya mbere kuko twagiye tubibona abatutsi baricwaga ariko bikamera nk'aho nta cyabaye wenda ndaza kugarukaho tunagenda twinjira 94 ariko honorable wahoze uvuga uti mbere n'abana twiganaga n'abanyeshuri twiganaga uretse kubyiga wasangaga nta rwango ruragera mu bantu ariko none twagiye tugera mu gihe cy'amashyaka tubona none abatutsi batangiye kwicwa noneho bigaragara watubwiye ubuhamya bwawe ujya kuva ku ishuri bati ababyeyi barahunze nawe witaha batakugirira nabi noneho ariko urwango rumaze koko gushyirwa mu bikorwa reka none tujye twinjire mu myaka yenda kwegera igihe cya jenoside muri politike byari bimeze bite icyo gihe noneho turebe koko umututsi ahinduka icyago umututsi avuga ko adakwiriye kubaho ariko kandi icyo gihe muri politike abafite ijambo ari rwo bamukatira urumva buri ubwa mbere abantu nubwo abatutsi bapfaga muri za 60 kugeza mu za 65 ariko hariho abantu bakibana nabo hari n'ababazaniraga ibintu byabo aho bahungiye bakabibazanira hari abahishaga abana babo ugasanga gusa ababifite ari abari muri politiki ya parimehutu na prosomo ariko abandi batarabigira ngira ngo nicyo gituma muri 65 pariti parimehutu imaze kuba pariti yonyine muri 64 yonyine iri ku butegetsi bashatse kugira ngo barebe uko binjiza mu bantu bose iyo ngengabitekerezo kuvuga ko umututsi akwiye kuvaho adakwiye kuzongera akagaruka ahari akwiye kugumayo uri aha ngaha nawe bakwiye kumubuza uburyo akazicuza akajya agenda ahunga ibyo rero nibwo batangiye politiki ngira ngo hari ababivuga n'uko tutabifite icyemezo ko barebye igitabo cya Hitereri ko yinjijemo ubanza ngo ari umupadiri w'umudage wari uhari wagitaradubije uko yinjijemo ibyo bitekerezo byo kuvuga ku mwana w'umudage agomba kwanga umuyahudi nibwo rero nabo batangiye kugenda bigisha ibyo ngibyo ibyo twabibonye dute dukora ntuza muri jenoside imaze kugera hagati vice perezida ariwe perezida umukuru w'ingabo yarampamagaye arambwira ati rero atushake abantu mwige iki kibazo cya jenoside kirimo murebe uko yakozwe n'uko yagiza murebe na impact yayo n'ibyo tuzakora iyo kipe tuyishyiraho turayiga ni naho twagiye tumenyera aho ngaho igihe batangiye bigishiriza ku ishyiga babyigisha muri primaire n'ahandi twagiye dukora nkete hose nk'ibi ngibyo byo ku ishyiga abantu nka ba safari nibo babimbwiraga kuko batangiye abantuza bamirita b'abaparamehutu kwigisha abana bababwira nka nijoro bakabambura ibyo kurya bati ni inyenzi n'imburagasani zabitwaye utuntu nk'utwo nagiye mbibaza dukora nkete muntuza hirya no hino tubikora niho twamenye yuko
nibwo byatangiye kuba systematique kubyinjizamo abana abo bana bakakura bahera mu rugo cyane cy'aba ba parmehutu ariko bose siko bara ba parmehutu noneho ariko noneho bya muri primaire bakabibigisha ni nacyo gituma urumva igira bagiye nko kuntuza kubabaza bati abahutu ni bajya abana b'abahutu baragenda bakajya hari babwirwa n'iki ko arahutu kuko babibigisha kwiki basanga abatutsi waragiye bamubaze bati wese ubwo bukugura ni wowe akavuga ngo ndi umukristo kuko iwo batabibabwiye ariko abandi babaga baribabwiye none bakabyigisha muri primaire bakigisha muri secondaire bakabyigisha muri université no mu mashyirahamwe no mu madini bikinjira byinjira abo bantu barimo nturavuga nk'abo abo babagumesheri bari amacuti y'iwabo ariko bakavuga ati abantu batutsi ntibakabeho niba abandi bavutse muri kwa kwigishwa kwa kundi kwagiye kubaho abo ni nabo baje kuyobora bagosora bariya bantuza babarayagwiza n'abandi bakoze za sederi niba abandi bize muri za 60 bagenda babyigisha ibyo ngibyo bibinjiramo ibyo rero nibyo MND yakomeje parmehutu yarabikoze igeze muri 73 MND irabikomeza babyigisha urwango rurakwirakwira bese bahereye mu rubyiruko kandi mu rubyiruko burya ntibihereye mu rubyiruko niho heza bakura ari byo bazi ntibigutangaze ko uwo mwanya abantu bagiye mu ntera hamwe abantu bagiye mu mpuzamigambi niba rwa rubyiruko rwagendaga rwigishwa ubwo kandi ukiri aho ngaho reka turi noneho n'inzego z'ubuyobozi icyo gihe inzego z'ubuyobozi ubwo turagarura kuri ibyo bindi byo kuvuga ngo niba umututsi koko afatwa nk'ikizira adakwiriye kubaho ntiyashoboraga no kuboneka muri izo nzego z'ubuyobozi reka reka adakwiriye nubwo bagendaga bashyiraho yabaga ari umwe kugira ngo biyerekane rwihishwa byerekanwe ku ntuza ariko ubundi nta bagomba kugira cya mbere yagomba kuba atagomba kurenga secondaire bigeze igihe cya Kayibanda ariko bari bakiga ibyo ari byo bamuragamo ukabona barize kuko buriya na Kayibanda ibyo umuntu kubera nk'umugore we ko yari umututsikazi hari abantu benshi yagiye aha ubuhutu benshi hari abantu twari turi hamwe ahangaha bari bahekene n'abandi bari babonye ubuhutu kuko ari bene wa umugore wa Kayibanda Kayibanda yarabubahaye urumva ariko ni nabo nyuma ibisetsa muri gihe parmehutu yari imaze gutsindwa Habyarimana amaze kwirukana igihe Habyarimana yicaga abantu b'igitarama baba minisitiri n'abadepite 57 na batandatu yarabyishe kandi isi ntiyagira ikivuga buhe n'ababiriye n'abandi ntacyo nazakiriza izo ntacyo zavuze barabije icyo gihe nibwo wibuke ko muri icyo gihe nibwo bagendaga banareba ubona n'iki kikwereka ko abanyarwanda bateye bagende bareba hari abenshi bari baratangiye parmehutu bavuze ko ari abatutsi kandi n'ubundi wari umututsi kandi akaba ari byo tuvuge mfata nk'urugero nka nkambonye umutwa simwe mukomeye muri ba parmehutu mu mutwa rero ni cya gihe cyo igihe babazaga ngo mbese ufite inka hejuru ya 30 hejuru y'icumi ni umututsi uri hasi ni umuhutu nicyo gituma nkambonye umutwa hari bene wabo bari barahunze twahunganye bari hanze ariko nibo batangiye parmehutu ibintu iyo ideoloji yaraje yinjiramo nka ideoloji nubwo bakayitira nyine kabarase n'iki ariko yari ideoloji kuko abenshi muri abo bayitangiye nibo hanyuma igihe cyo kwa Habyarimana bagiye batunga urutoki bati ni abatutsi barimo benshi bamakuza abandi bose n'abandi aribo batangiye parmehutu bari ba minisitiri b'igihe cya Kayibanda bagenda bavuga turi umututsi turi umututsi turi umututsi bambonye umutwe abo ngabo nyine barabatutwari bene wabo kwa base wabo twabanaga za Nyakivara mu mpunzi urumva
ariko rero ideology cyo bibwira ideology yari igishijwe ijya mu bana ijya mu rubyiruko iratembera mu banyarwanda igihe rero uko bigenda bikura yinjira mu banyarwanda bose igihe cya genocide yari imaze gukwira yari yarakwiriye mu banyarwanda bose ko yahereye mu rubyiruko buriya bageze ntuzane iyo system yo guhera mu rubyiruko niyo yakwije ideology ya Parmehutu kandi bose kuko barakuraga ubwo muri 73 bari abanyeshuri ariko muri 93 bari abayobozi barayagwiza niba bashyiraga za CDR ubwo rero nibo muri 94 nibo batangiye bashyiraho genocide ari bya bindi byagiye bigishwa ku ntuza ni ibintu rero mbere igihe cyacu duhunga rwose byari bitarinjira ariko byatangiye kwinjira muri za 65 yego kinjira hose byakozwe ku buryo bwa gihanga guhera ku bana kuziga mu primaire secondaire university amashyirahamwe mu basirikare amadini birakwira rero birakwira ahubwo icyo wibaza gukwibaza ko si nk'umututsi wagore aho yiyumvaga ati cyane cyane nk'abakuru bari aba babana bo ntacyo bumvaga bamba nkawe nk'ubwo nkawe ababyeyi be ntibatinyuka kumubwira bati nyamuneka atarajya kwiga nyamuneka uri umututsi ntibakubaza ugira kuba arabitinyuka none twabivuga yagira akabivuga bakamugirira nabi nicyo cyatumaga nyine nk'uwo mwana w'umututsi bamubaza bati ubwoko bwawe ni iki wende yarakurikiye mu bahutu bati se bwoko bwabande mwana batete turabahutura undi bamubaza bati ubwoko bwa ati ndi umukristo dukoranye tera abagenda kuvuga ngo ndi umukristo ngo ariko se ngo cyisko nabanaga n'abana ngo ndi ubwoko bw'uriya kuko iwabo bakinaga bari mu ntuzi imwe akumva ari ubwoko bwe kimwe n'uwo mwana bajyaga bakina ariko wa mwana bakavuga tuya ndi muto hari aho twasanze intuza h'ikiziguro abana barababaje ibyo nibyo dukora nkete abana barababaje bati wowe baratubwira ngo akana karagiye karavuga ngo none se akana kandi kitwaga Petero wari ntuza ari Emmanuel ngo giye Emmanuel ngo kuko kwagiye ni kimwe n'uwa Petero muse ni twirwa dukina bari abana babari mu bombi kuko umututsi ntireye mu bwoko ari umututsi ariko umutwe ntireye mu bwoko ari umutwe ariko avuga ati ngewe ndi mwene ubwoko bwa Petero twirwa dukina turabana ati yagira ubundi bwoko bite ku ntuza ni ideoloji yigishijwe igihe kirekire igeze mu muryango hari n'abavuga ngo ubundi nta kindi cyari kuvamo kitari genocide 93 twahavuze reka dukomeze tugire 94 anonse wari mukuru genocide urayibuka kuko byagaragaraga yuko ari itegurwa ry'icyo gihe cyose yego erega muzetitowe ni mukuru arabyumva cyane ariko bariya abantu bari babi kuko Habyarimana yari yarashyizemo ikintu cyo kubeshya abantu amahoro nabo bakumva ngo ni amahoro bakumva ngo ni umubyeyi agatera imbyino ngo ni umubyeyi bose bakamubyinira ngo ni umubyeyi nibuka ibi by'amashyaka menshi biza ubwo bose bari muri MLND noneho iwacu ndibuka ko na papa yari afite ako gakarite ndakibuka kari agakarite k'umukara gafite hariho utuntuze agahorona n'agafuni mu birangantego noneho uwo munsi papa yayizanye tukajya tumubwira ese aka ngaka niko kazatuma batakwica kwerega ngo twe tuzi ko tuzapfa
tuzapfa kuko cya mbere cyo we yarafite n'ibyaha byinshi niko navuga ese yitwaga Rwigema noneho n'uwari uyoboye urugamba ari Rwigema ati ni wa mwana w'inkotanyi icyo cyari icyaha mama yari yaragiye gusura abavandimwe be muri Uganda bati yagiye mu nkotanyi buriya bavugana na bene wabo icyo cyari icyaha cya kabiri noneho cyo kuba umututsi cyo kikaba icyaha cyarurangiza nibuka icyo gihe gyewe muri 92 irangira nibwo natangiye secondaire ariko ubwo 91 nibwo amashyaka yatangiye 92 za CDR ho ngaho iwacu nibwo zari zitangiye na za MLN n'ide za meeting zishyushye mu makuru bampaye bambwiye ko papa baragiye nk'uko abandi bagabo bajya mu tubari anyura ahantu kuko twari dufite imirimo minini y'icyayi buri kwezi barahembwaga ajya yavuyeyo baraza baramubwira bati mwene Rwigema ngwino ugiye kuramutsa bene wanyu baragenda bamuhobeza igiti kiriho idarapo rya CDR icyo gihe yarakubiswe mbese ni kwa kundi muri za etape za jenoside hariyo bita polarisation nawe ugeraho nyine wiyumva ko ugomba gupfa twaramaze kwakira urupfu ngiye jenoside yabaye ntari mu rugo nari naragiye kwiga ku Gisenyi iraba ariko ubwo ariko byari mu gihugu hose byari mu gihugu hose muri 93 twumvaga amakuru za meeting ziba intera hamwe ukuntu abantu bicwa aho narindi niho wenda navuga amakuru yaho ku Gisenyi ku Gisenyi hari hameze nabi hari hameze nabi 92 93 ngo ari ku ishuri nari ku ishuri ariko natahaga kwa mama wacu kwa mukuru wa mama twajyaga kubona tukabona amabisi yaba y'intera hamwe ziraje zambaye amashara zikirwa zizenguruka zikirwa baririmba ngo tubatsembatsembe tubamare mu mashyamba ariko icyo navuga ngo n'ububi bwabo Habyarimana yari yarijeje abantu amahoro ndabyibuka ibyo byo ni ibintu mama yambwiye ariko n'abagize bari bahari bamaze kwica ba papa abari basigaye bahungiye ku ngoro ya Muvoma bari bafite ikintu cyitwa Escadron de la Mort nasomye na ntuza dufite na article yabo y'umuntu witwa Africa wandikaga avuga ukuntu bari bateguraga ni n'amatariki baragiye bayapresiza Habyarimana akajya zinyuma aho ku ngoro ya Muvoma wenda amatariki niyo ntakwibuka ariko yaraje ngo aje gusura impunzi no kuzihumuriza azizanira ibiringiti bya rufuku n'ibisafuriya n'ibintu by'ibisafuriya ntabazaniye n'icyo kurya ntagize gute menya hari ibyo biringiti bya rufuku ni nabyo bashyinguragamo abababajwe n'agahinda bakagira abo bakecuru barokotse babona uwo Habyarimana araje ngo umubyeyi ni cya kintu cyo kubashyiramo ntuze bakumva batazapfa nta n'uwatekerezaga guhunga wabonaga ibintu bimeze nabi uko byagenda kose ubwicanyi buriho bushyushye binagaragara kuko gyewe nkaho nigaga ku Gisenyi nigeze gutaha rimwe saa tanu mvuye ku ishuri ko twe twigaga tugataha saa tanu noneho ndibuka naravuye ku ishuri nigaga muri esa Gisenyi ndazamuka ngeze ku isoko rya Gisenyi mpura n'intera ntabwo yaranze n'umuntu ntarinze yari afite ferabeto numva arambwe sinari muzi rwose n'umuntu nk'uko wahura n'umuge ati nakwica ntawakubaza nibwo bwa mbere mu buzima bwanjye yego n'ubundi bahoraga babivuga ariko vis-a-vis imbona nk'ubona umuntu ambwira ngo ndakwica icyo gihe twatangiye kwiga amayeri inzira waciye muva ku ishuri habariyica usubira mu rugo uhora ugenda wihishahisha 94 rero biragera rurangiza nyine ubwo ni amateka yandi umuntu aba yinjiyemo nkanjye aho narindi mama wacu yari umuvuzi gakondo yavuraga nta muntu yahezaga ari abakuru ari abato ari abana ari abake mbese niwe muntu uwavunikaga wese yaramwungaga uwarwazaga umwana icyo mu nda mbese iyi ndwara zose zananiranye z'abanyarwanda niwe kenshi bazizaniraga
tugiye kubona tubona ariko mbere yaho gatoya twagiye kumva nijoro twumva induru iravuze tugiye kubona tubona turabyuka byari bigeze nko mu masaa saa munani z'ijoro turabyuka twumva abantu baraje igitero ubwo ni mbere y'itariki zirindwi biriya birirwa bavuga ngo jenoside ngo ni indege urwo rugendo rwose umuntu aba arimo kuvuga ntabwo ari indege jenoside barayiteguye kandi bayitegura mu buryo bisanzuye bakanifiya bashyiraho buri kintu cyose tugiye kumva twumva barinjiye mama arabyuka uwo ni mvuga mama ngo ndavuga mukuru wa mama tante arabyuka inzu yo kwa mukuru wa mama uwo nita mama yari mu gikari imbere ari ku muhungu we ni nk'amahirwe yabaye uwo mukecuru aba ariwo ubyuka mbere kwa mukuhungu we babyuka nyuma noneho bakibona umukecuru kuko yari umuvuzi nyine bamuzi bati muje kwica umukecuru baravuga ngo uyu ntabwo ariwe twashakaga aho ngaho iwacu hari insina mu rugo ku mbuga insina barazifashe barazitemagura nyine wa mujinya wari urimo insina barazitemagura bazimariraho umujinya wabo bari bafite nk'aho batemagura yego genda na kane zirindwi ziragera mu gitondo twabyutse nk'abandi tugiye kumva twumva harimo musique classique ariko uwo muhungu wa mama wa mukuru wa mama yajyaga yari umutayeri akazinduka kare kare akajya mu misa mbere yo kujya ku kazi yabyukaga saa kumi n'ebyiri akaza agasuhuza mama we akamukomangira ku idirishya waramutse undi akamwikiriza araza nk'uko bisanzwe aramuramutsa undi aramwikiriza aramubwira tugende amahoro aragenda nk'ugiye mu misa bisanzwe tugiye kubona tubona ahise agaruka noneho aratubwira ati byakomeye twari dutuye ahantu bita mu ibonde hariya ku Gisenyi ati muze mu muhanda byakomeye harimo bariyeri nyinshi urumva icyo gitondo bariyeri zahise zijyaho bivuga ko ari ibyateguwe mbere ibintu byari byarateguwe bariyeri zirahari abasirikare buzuye mu muhanda nta muntu urimo kwemerera kujya ku kiliziya tuguma aho ngaho bigeze mu masaa yine turavuga reka abantu bajye gukora sitoke bahahe baratwohereza tuvuga ngo reka bajye guhaha duhahe ibirayi duhahe umuceri tugere ko ari ibintu by'iminsi mike nk'ibyagiye biba muri iyo myaka yindi twavuze tugeze ahantu twahahiraga haruguru yo mu rugo ahantu bitaga ku majengo dusanga nta hantu na hamwe ahantu hose harafunze bigeze mu masaa atanu twumva umugabo wo hakurya wari ufite inka bamwitaga Gifu twumva ngo Gifu baramwishe bamusohoye mu nzu baramwishe twumva umudamu wari utuye hepfo yacu witwaga Constance yari afite abana b'abametisi baratubwira batabana be babafatiye ahantu ku isoko rya Buhuru bambukaga bajya mu Nkotanyi none nabo barabishe turavuga ariko ubwo nk'abantu bakuru umukecuru ba mama bo bari babibonye yuko ko byagenda kose tutarabaho kuko we yahise mama yahise akonja arakonja arahinduka turabibona aravuga ati ntabwo tubaho akakomeza kuduhishahisha bigeze mu masaa munani tugiye kubona tubona igitero kiraje kinjira mu rugo ni abantu utashobora kumenya umubare wabo bafite amahiri bafite imihoro bafite mbese icyo batari bafite n'imbunda niyo ntabonye nkatwe baduteye nzi ko nkange personnel mo banteye icyuma cy'imbugita twarakomeye ubwo baradusohora batugeza imbere y'urupangu baratubwira ngo batujyanye kuri komine tukumva ko kuri komine ni ibisanzwe kuri komine burugumesitiri bari inshuti zo mu rugo bari barababyariye abana muri batisimu baratusohora bati tubajyanye kuri komine tugeze imbere y'urupangu umwana wa musaza wanjye twari kumwe yitwa Gashushu ni umudamu bahita bamukubita ikimatira cy'umuhoro umwana ararira noneho ndamubwira nti Gashushu ntiwirira njyewe wese ndamubwira ntiwirira ariko ubwo badusanze mu rupangu bamwe bahise buri muntu wese yahise anyurukwa ni njyewe bahise bafata na mama na musaza wanjye n'uwo mwana bahita badusohora turasohoka tugeze imbere barahita bavuga ngo ntituzane ibyangombwa ariko baratubwira bati
nta byangombwa byaho dukeneye buse ntitubareba barafite n'amaliste barasomaga bati Theodore Rusizana na nyina Kampororo n'umugore we Claudina n'abana baba banaba n'abari mu liste zari zabaga zihari babona habuzemo n'umwe bati ni mu mushakisha baratusohora ibyo byose ngira ngo binerekana ryategurwa kuko ntabwo bakoze izo liste uwo munsi ntabwo bakoze izo liste uwo munsi turasohoka batugejeje imbere y'urupangu nyine nibwo batangiye kugira aba noneho uwo mwana bamaze kumukubita ikimatira cy'umuhoro bakimukubise bakirambuye ntabwo bashyize mu bugi noneho wari ukimukubise aravuga umugenzi waramubuza ngo utaturushya duterura intumbi bati tubajyane noneho baratubwira bati reka tubajyane tubageze aho bari bufatire imodoka kuva mu rugo hari umuhanda nyine ariko kaburimbo yari hafi yacu turagenda turasohoka tugeze kuri kaburimbo ariko ubwo nyine mama we yari yabibonye umukecuru yari yabibonye akagenda asezera abakecuru bagenzi bati murabeho nabo bagafata mu mutwe abandi bakarira tugeze ku muhanda bati reka dutegereze imodoka tukumva nyine batujyanye kuri komine Rubavu ariko barangije ngo yango kuri komine Ruje ngo ntabwo ari kure nibwo bwa mbere nari numvise komine Ruje ngo kuri komine Ruje ngo ntabwo ari kure ngo muhoge ngo imodoka ngo irazana abantu hari akamodoka umenya yari imodoka ya komine yari agahelix gatupura niko bapakiragamo abantu bagiye kwica cyangwa bamaze kwica kugira ngo bajye kubagira kubajugunya mu byobo turazamuka noneho tuzamutse ubwo tante wa mama nyine ahita abona umudamu wacuruzanyaga hamwe n'umukobwa we ahita amusezera ndabyibuka yari umugore yitwa Gataba aramubwira ati tabuwe atuzambwirire uko byagenze ahita amusezera nyine yarabibona ko tugiye gupfa turazamuka tugera kuri komine Ruje tukihagera aho kugira ngo dukomeze umuhanda tubona badukatishije inzira zijya mu kaburi mu irimbi iryo rimbi bari bafite ahantu ku ntuze ubu nuko bahubatse amazu bari barahacukuye ibyobo ntago ibyobo byari ku muhanda neza twaragiye nyine baradukatisha kuri ibyo byobo bari baracukuye bari bariteguye tukigera imbere tubona umugabo wari urimo w'interahamwe wari uhagaze aho mu muhanda afite inkoni yari afite inkoni ahita avuga ngo wa mukecuru nawe baramuzanye ariko ubwo ngubwo tukigera aho ngaho bamaze kudukatisha batangiye kudukubita wa musaza wacu Theodore yitwaga Theodore baragenda bamwicaza n'ubu yumva iracyahari bagenda baramwicaza yamvuga nti umuntu ntabwo burya umuntu apfa umunsi we wageze ntapfa ku muntu ntabwo byoroshye baragiye bamwicaza kuri iyo mva yari yubakiye iri simante baramwicaza bamukubita ubuhiri bw'inyuma mu gihumbi barongera banamukubita mu gahanga ariko ubwo tukihagera barabanje nyine tubona ko badukatishije tugiye gupfa uwo musaza wanjye ahita ababwira ati mureke tubanze dusenge abantuze abo bicanye baratuzenguruka badukoreraho uruziga baratuzenguruka baravuga ngo usenga iki nibwo bahise bamukurubana baramushika baragenda bamwicaza kuri iyo mva batangira kumukubita bamukubita ubuhiri bw'imbere bamukubita n'ubw'inyuma tugiye kubona tubona ahinduye isura ndabyibuka hese ahinduka nk'umweru ahinduka umweru bamukubita nyina areba mukecuru areba barangije baramureka baravuga ngo reka bamujyane bahita baroha mu ntuze mu byobo turagenda nari uwo mwana wa shusho yari imbere yanjye mukurikiye tante ari inyuma yanjye umukuru wa mama uwo musaza wacu ari inyuma noneho njyewe ariko nanjye barankuruye baranshika bancitse mpita ndyama hasi ndyamye hasi ngiye kumva batangiye gukubita impiri ngira imana navuga ngo ni imana bakubise ku birenge barakubita noneho ntibankubita mu mutwe noneho ngiye kumva numva tante arambwiye ngo wihangane ubyuke ngo na musaza wawe yihanganye icyo gihe ububabare ntabwo wabwumvaga igihe ariko bari bananteye n'icyuma
naravaga ariko ntago nabyumva ko ndi kuva ndahaguruka ndagenda tugeze imbere nyine nibwo iyo nterahamwe yabonye mama aravuga ngo amukecuru aramuzanye ngo nawe ngo mugiye kumwica ngo umukecuru bavuriraga abana ni nk'Imana tugiye kumva twumva bose bararebanye bararebanye barava ngo ngaho ngo nimubareke ngo bazagwa handi ubwo ibyo bo turabikwebye none aho ngaho hari ntuze hari urutoki iyo nteramwe tivuga ngo nimukwepere mu rutoki turagenda Anonse akomera cyane ni inkuru ndende ni inkuru y'umusaraba ni amateka mabi ariko akwiye kuvugwa komera cyane wenda reka kuko turi kuva no gusenyuka k'umwe bw'abanyarwanda bwanageje kuri iyi jenoside twabonye nyuma ya jenoside honorable Tito ibikomere byari byinshi ari igihugu cyari cyasenyutse ariko kandi n'uwarokotse uretse ibikomere bigaragara imitima yari isenyutse cyane uyu munsi nyuma y'imyaka 30 turakomeye kuko anonse arabasha kuvuga kandi yemye byasabye iki wenda twihuse kugira ngo ubumwe bw'abanyarwanda muri iyi myaka 30 bwongere kwiyubaka abanyarwanda bongere kwireba bibonemo abanyarwanda buriya nk'uko twarebaga kubangana n'iyo ipfobya bayinjijemo gihanga no gutegura jenoside burya bayikoze igihanga bayiteguye neza cyane bashyiraho abanza kudefinisa ninde mwanzi abasirikare bagiraga barangije bakora ku buryo bategura impuzamigambi n'interahamwe kugereza muri za disitirikiti bose n'abagize n'abahoze ari abasirikare mbese batangira gukora ayo malisiti mbese barategura uko bazajya bica muri serine n'ahandi ariko bene ibyo tubigira ukiri aho ngaho honorable ngira ngo hari ikibazo cya mikoro turakugarukaho tekinike iratuvangiye ariko ubwo wenda n'ubundi aza kubigarukaho honorable nyuma ya jenoside byari bigoye nari mbikomojeho byasabaga kubaka igihugu kubaka imitima y'abakomeretse abarokotse jenoside ejo bundi nyakubahwa perezida wa repubulika atangiza icyumweru cy'icyunamo yabikomoje aravuga ati tubafitiye ideni twabasabye byinshi ubona nyuma y'imyaka 30 honorable ubona ari iki byasabye kugira ngo uyu munsi tubone umunyarwanda dufite uyu munsi nyuma y'imyaka 30 byasabye imbaraga ariko nta muntu wacitse ku icumu ushobora kuvuga ngo nabayeho atakubwiye ngo inkotanyi inkotanyi n'ubuzima kuri twebwe inkotanyi n'ubuzima byazisabye kwihangana byazisabye kutwihanganira ariko uzi kuba urwana urugamba rwo kubohora igihugu urwana no gukiza abantu bagize ukabomora warangiza ukanabasindagiza ntago byari byoroshye kubabarira ntago byari byoroshye kubabarira no kuvuga ngo urongere usubire ube umuntu kwibona muri mugenzi wawe kumva ukunze igihugu ntabwo byari ibintu byoroshye ariko urwo rugendo jyewe nashimira inkotanyi nkashimira umuryango wa RPF inkotanyi ideoloji yayo niho navuga ngo yatangiye kurutsa bwa burozi jyewe ndibuka wenda navuga muri cadre ya kariyeri politiki bambwiraga amashyaka data yari muri MLND yari afite n'iyo karita yawe nagize rezitanse cyane ariko umunsi bambwira umuntu nibuka wandahije yarambwiye ati ndakumva rwose araza ntantega amatwi arambwira ati umuryango wa RPF inkotanyi ntabwo ari ishyaka rya politiki ni umuryango nk'uko umubyeyi aba afite abana abo bana rero ukabashyira mu muryango umuryango wa RPF inkotanyi ntabwo ari ishyaka rya politiki ntabwo ari umutwe wa politiki ni umuryango nk'uko ubibona mu muryango niba rero ugize uribona mu muryango niho amaze kumbwira icyo kintu niho hambere numvise ikintu kimeze nk'ikibuye cyomotse yego aravuze ati inkotanyi ni ubuzima honorable wari ubikomeje uti uwateguye jenoside yiteguranye ubwenge ubuhanga benshi bari baranize bafite amashuri menshi
ati rero none urugendo rwo kwiyubaka nibyo warugezeho kongera kunga ubumwe kw'abanyarwanda byasabaga izindi imbaraga byasabaga imbaraga urumva ibyo byose byakozwe gihanga kugira ngo bikureho rero ugomba kugira ubuhanga urenze bwa bundi ariko rero ikintu kimwe cyagiraga nuko objectif ya RPF yari kuvuga ngo ibyo ari byo byose iki gihugu cyashenywe nuko abantu bashyiramo amacakubiri babatanya twebwe tugomba kubashyira hamwe bimaze kugera aho ngaho ikintu cya mbere cyabaye kuvuga ngo no none siko birangiye ibintu byose akaba ari zero kuko nta bintu byari biriho byari kaho rwose ibintu byose byari andezorudure n'iki ibyo byashaka ikindi kiganiro ikintu cyabaye cya mbere ni uko abasirikare bari basigaye 1500 batari bajyanye n'abandi baraje abandi basirikare barabentegera babashyira hamwe n'abandi uwari jenerali akomeza kuba jenerali umurimo yari afite akomba kuba afata uwari koloneli agomba mbese babinjizamo babaha ibintu byose icyo gihe rero natwe abanyapolitiki duhamagara andi maparti politiki turaganira tuti igihugu tugiye turashaka kubaka ubumwe bw'abanyarwanda abantu baranadusekaga icyo gihe kubarebaga ubumwe abantu bamaze kwica abandi none murashaka ubumwe turavuga tuti nibyo ndetse turavuga ndivuga ko tuvuga tuti abantu twigizayo n'amaparti ya CDR na MLND ariko nk'amaparti ariko niba hari abantu bari bayarimo ariko batabonetse bicana abo turafatanye kugeza igihe naboneka nyuma ko yakoze ibyaha mbese nk'abambasaderi agezwe imbere y'ubutabera nk'abambasaderi bamwe twahamagaye baraza muri ngo bari yari wa MLND ari ambasaderi wabo mu Faransa we yaraje ndetse aba Ministeri des Affaires étrangères niwaze guhungana amafaranga yatwara teka yirwa dutuka kandi nyamara yaramuhaye amafaranga yo gushyira muri za ambasade akayatwara akigendera ariko icyo gihe n'abakanyarushuki bari ambasaderi muri Uganda abandi hari wari ambasaderi wa MLND muri Addis Ababa n'ahandi turabahamagaye nimuze u Rwanda ni igihugu cyacu twese waba wicanaga waba utaricanaga ni igihugu cyawe none ubutabera nibwo buzajya kwihanira ariko ni iwawe ndetse kuko batabyumvaga twe tubyumva bituma tujya gushaka n'impunzi aho zari ziri i Burundi tubazaniza i Burundi tuzaniza Tanzania izaza yirizo kuko bari bazi ariho bari bari n'abasirikare n'abandi n'iki zo ziragira zera resist tugomba kujyaho kuzigarura tuzambura bariya ngo baze bataye mu Rwanda rwabo kuko u Rwanda ni urwacu twese yego buriya ni nk'uko yabivugaga nka famiye famiye y'umuntu abari ya buri wese ari umujura ari umusambanyi ari umwiza n'abandi mwese muri famiye muri famiye abari yawe ugusa wenda umubi agahanwa abeza ukagira ari byo ukora nibyo rero twakoze kugira ngo nyamuneka akagahugu Rwanda nakacu twese arabisha arabishwa ari abaje baturuka hanze nakacu reka tujye hamwe dukorere hamwe aba abo ubucamanza buzajya bubona bahanwe ndetse dushyireho n'ubucamanza buhana butanga n'imbabazi rero nibyo byagiye bigira kugira ngo tugarure bwa bumwe bw'abanyarwanda iyo nicyo ubwo icyambere nyine cyari cyo ubwo bumwe tubwubake bigomba kuboneka mu bikorwa gushyiraho leta y'ubumwe ugashyiraho paroma irimo ya maparti yose n'inzi uretse CNDR na MLND ariko ababo batijanditse tabonye nibaze bubakurwa bakaza nabo bakajyamo muri guverinoma kanga ari uko bimeze noneho ikindi cyari cyihutirwaga muri icyo gihe ibyo byose kugira ngo niba muzanye umwe mukwiye kugira gutangira mugakora ariko ntabwo mwakora mudafite umutekano umugabo rero gushaka umutekano w'abasirikare bagira kuntuza
ariko n'umutekano w'imbere w'abantu n'ibintu umutekano w'abantu rero burya ntibivuga kuvuga ngo intera hamwe zica cyangwa ibindi ntabwo umuntu waburaye abafite umutekano ntabwo umuntu ubaye abafite umutekano ko ari kwihutisha kugira ngo tubone ibyangombwa by'ibanze imiti ibyo kurya kubwira ngo abantu baze bajye mu mirima yabo batangira bahinge nacyo gituma baza bava muri Zaire cyangwa bava n'ahandi bo twarwanaga na komite internationale ngo nimwongere mubashyire mu makamu tukavuga tutoye nibajye iwabo batangire dutangire dukore dutangire tubahe ibyangombwa amafumbire imbuto batangire bahinge noneho wa mutekano w'ibyangombwa uboneke umuntu kugira ngo bikore ibyo nibyo byagiye bikorwa buhoro buhoro tugenda dukora ibyo none hagenda hakurikiraho ibindi byo kureba ko imanza mwazirangiza ariko icyo cyambere cyo kuhora turi ubwumwe bw'abanyarwanda bugaragarira nibugaragarira mu magambo bugaragarira no mu bikorwa mugaragarira mu bikorwa bite niba ushyizeho ute amashuri abana bajye kwiga byaba ndi ko ngo watsinze ari uwo bemereye gushyiraho kuvuga uti amanota najye hari agaragare umwana watsinze wa kanaka n'ibindi azi honorable rwari urugendo rurerure ariko rwabivuze byagira ibindi yego reka wenda tunagana aha ku musozo twagarukaga ku gusenyuka kumwe bw'abanyarwanda abo twari turi kumwe bagarutse ku mateka ashaririye twarebye imbere ya genocide ariko kandi tunarebye imbaraga zashyizwemo kugira ngo ubumwe bw'abanyarwanda uyu munsi ube mu Rwanda wumva uri umunyarwanda izo mbaraga zose rero ngira ngo nk'urubyiruko uyu munsi nyakubahwa perezida wa repubulika yabahaye umukoro aravuga ati ni mwebwe mukwiriye gukomeza kugeza iki gihugu aho tukifuza hatari amacakubiri icyo gusenyuka kw'abanyarwanda byagejeje ku gihugu ni genocide ubwo rero kandi genocide ntizongera ukundi ari nayo mpamvu akwiriye gushyirwa imbaraga mu kumva koko inkingi ya mwamba ari uko abanyarwanda baba umwe honorable tito reka tugushimire wakoze kudusubiza mu mateka ya kera ndetse n'icyo byasabye kugira ngo ubumwe bw'abanyarwanda bwongere bwubakwe honorable annonce wakoze cyane amateka ya kera wayabayemo genocide wayibayemo ariko urakomeye warakoze kuhita mu kubaho reka mwese rero twabanye muri iki gihe muri iki kiganiro tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza ni televiziyo Rwanda ikomeje gukurikira ni RBA ibana nawe muri iki gihe twibuka abazize genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda tubabwira ngo mukomere turibuka twiyubaka ngende gloria mukamabano imana ibarinde.